Nimutwemerere dutangire tubasuhuza tubahereza ikaze kwiyobokamana TV ndetse no kwiyobokamana.rwa ni website yandika amakuru ya Gikristo mu buryo butandukanye. None aho mumbona hano nicaye kuri Dove Hotel. Ni Dove Hotel ni itorero rya ADEPR. Iyo uyivuze abantu benshi nyine bahita babyumva, muri kubona view, muri buze kubona, turi buze kugerageza kuyibereka, kubasobanurira ikorite irimo ibiki, byose muraza kubimenya. Turi kumwe na MD w'iyi hotel kugira ngo tuganire. Iyi hoteli iyo uvuze Dove mu matwi y'abantu abarokore ndetse n'abandi bantu bahita bumva cyane cyane iryo zina, kubera ko ni izina ryasakuje mu buryo bwiza, kuko ni igikorwa gikomeye ADEPR yagezeho birumvikana, ariko ni izina noneho kugira ngo ibihagaze gutya, ibe yarubatswe gutya, yagiye bitrendinga cyane ahiri ngo Gisozi muri ADEPR, ikintu bita Gisozi. Na n'ubu ngubu hari n'abantu babirwaye ihungabana, uretse ko Imana twayisenze ikaba yaratangiye kugenda itwomora buhoro buhoro. Turi kumwe rero na MD w'iyi hoteli kugira ngo tubashe kuganira nawe. Reka tumuhereze ikaze kwiyobokamana. Mwiriwe neza kandi muraho. Muraho neza na mahoro. Amakuru. Na mahoro cyane. Wow, tugwaye ikaze kandi twishimiye cyane kubicaza kuyobokamana TV. Murakoze cyane. Nk'uko mwe mubivuze, amazina nitwa Fabrice, abantu bakize, abandi umuyobozi mukuru wa Dove. Iyo tuvuze Dove, ntabwo bikiri Dove Hotel gusa, ahubwo ni Dove Investment Company. Ni ikigo cy'ubucuruzi n'ishoramari cya ADEPR cyahuje cyangwa se gihuje ibyari bigo byose by'ubucuruzi n'ishoramari bya ADEPR mu Rwanda. Yaba Dove Hotel, yaba radio na televiziyo, ibyuma biri mu nzira mu gihe cyavuba izaba yatangiye, yaba ikigo cyari Kagarama, Gicumbi, Karongi, Muhanga, Rubavu, Mbega mu mugi, ibigo byose by'ubucuruzi biri muri icyo kigo bita Dove Investment Company. Wow, reka wenda bariho tunahera, urumva tuherutse twe kuko ntekereza ko nibwo wenda mushobora kuba mwarabivuze kuri Life Radio, ariko si henshi bishobora kuba byaravuzwe. Dove Investment Company ibumbiye mu ibyo bigo byaje gute? Duherutse ari Dove Hotel, irubavu hari umucyo Christian Center, imuhanga hari n'ibindi bitandukanye n'ahandi, noneho byaje kwibumbira mu kigo kimwe gute? Iyo strigitire yaje gute? Niniki iri gufasha itorero wenda kugira ngo tuze kugenda tunoshaho twitunihuta? Ya, murakoze cyane. Ngira ngo nkuko waramaze kubivuga, muri gahunda yo kubaka itorero twifuza, gahunda y'ubuyobozi bw'itorero ADEPR, mu mavuguru yagiye abaho atandukanye, harimo no kuvugurura ibyari bigo by'ubucuruzi n'ishoramari bya ADEPR. Wasangaga bihari mu by'ukuri, ari ugasanga nyine ntago byunguka cyangwa se ntago bikora mu buryo bikwiye kuba byunguka kugira ngo byunganire imisiyo y'itorero. Kuko ubundi byagiye, ubundi niba ADEPR igiye gushyira ikigo cy'ubucuruzi, igishyira muri politiki kugira ngo cyunganire imisiyo y'itorero, mbega itorero ribashe kugira umutungo utandukanye. Niyo mpamvu rero ibyari bigo byose, nk'uko wari umaze kubivuga bimwe, ndumva ngira ngo nabizi, byose byagiye mu kigo kimwe kugira ngo haboneke ikigo kimwe, none icyo kigo kimwe kibe kibumbiyemo ibyari bigo bindi bihinduka amashami. Nko kubona hariho ikigo cya Beka, ariko kikagira amashami branches zitandukanye. Ubu ikigo ni Dove Investment Company, ariko kikagira ishami rya Dove Hotel, branch ya Dove Hotel hano ku Gisozi. None hakaba Dove Investment y'i Rubavu, hakaba Rubavu, hakaba Gicumbi, hakaba Karongi. Ibyo bigo byose bifite izina rya Dove. Dove niryo zina ribanza, ko niryo zina twifuza ko rizamuka. Noneho ibyo bigo byose by'ubucuruzi bikabasha kubyara umusaruro, management ikabimwe kugira ngo byunganire imisiyo y'itorero, kandi mu by'ukuri byaranatangiye. Ngira ngo nubimbaza ndaza kubikubwira. Ngira ngo ni ibintu byiza cyane. Umuntu rero ashobora kwibaza, ubwo ni ukuvuga na radio na TV iriho Dove? Cyane rwose, ni Dove Life Radio and TV. Kagarama ni Dove Peace Press. Iyo tuvuze Gicumbi ni Dove Luxury Hotel. Rubavu ni Dove Comfort Stays. Karongi ni Dove West Apartment. Muhanga ni Dove
park apartment noneho tukagira na Dove Supply and General Trading ni ikigo cyangwa se ishami rya Dove rikora ubucuruzi bw'ibintu byari byo byose yaba ibikapu yaba makayi yaba inkweto yaba amamashini n'ibindi nabonye mukora n'imigati ahubwo mbega na hano umugati witwa Dove Bread Dove Bread mbega buri kintu cyose cya Dove gikorerwa muri Dove Investment Company kizajya kiba gifite ijambo bita Dove ariryo ribanza yego kuko risobanura inuma inuma iyi strictire imaze igihe kinga ari cyatangiye gute iki kizakizo cyaturutse ni wowe wagihaye itorero waje usanga itorero rigifite umuntu wese yakwibaza iyi strictire imaze utya kandi ubone izagira umumaro ukomeye yaravuye ya mu byukuri iyi strictire usibye no kubizagira umumaro ubwo yatangiye kugira umumaro kukongera ngo nko mu bintu bimaze kugerwaho ni byinshi ubikigo cyamaze kubona abakozi babishoboye ikigo cyamaze nyine kugishyiraho structure y'ikigo kimwe ubiriho ni ikigo kimwe nyine gifite ubuzima gatozi byangombwa byose bibikenewe ikindi ngirango nakongeraho nuko ni ikigo cyatangiye kuyoto finansa kuko ngirango wende cyafashwaga n'itorero ahanini wasangaga abakozi benshi bahembwa n'itorero kandi bakorera ibigo by'ubucuruzi byunguka ariko ubu nta itorero ntago rigitanga ifaranga rihemba umukozi ndetse ahubwo ibyo bigo ntekereza ko ari byo bikuye kugira icyo byunganira itorero ubone nayo misiyo yabo rero warumbajije ko ari njye watanze igitekerezo ntago ari njye watanze igitekerezo ahubwo ubuyobozi bukuru bw'itorero ubu buriho bariceye babona yuko ibyo bigo bikonsoma itorero mbega ni umuzigo ku itorero kandi ababishinze n'abagize igitekerezo cyo kubishinga babishinze bashaka yuko byo ibigo ari byunganira itorero ahubwo none itorero niryo ribyunganira rero baravuze bati reka tubigire ikigo kimwe management bimwe none dushake abantu bishoboye kugira ngo baze bashyiremo ubunararibonye bashyiremo imbaraga babiha umurongo none ubikigo nyine kiba kimwe ku buryo ubugikora neza mu buryo bwiza ngira ngo ni ibintu byiza umunsi bakubwira wenda ati reka uzudufashe umurimo w'Imana udufashe akazi kuko ni ibigo by'ubucuruzi ntabwo wikanze uvuga ati ya Dove Hotel yasakuje ya Dove yabaye gisozi tiriya numa yabaye reka nyite ni numa yabaye ifundi mu matwi y'abantu kubera induru Dove kwiwakwa kwayo kurya amafaranga yayo kw'abayobozi babanje n'ibindi byinshi bitandukanye we mu muntu atari buze kurondora kuko si cyo ngamije cyane muri iki kiganiro ntabwo wikanze ko ati ubu nzabishyira mu bantu gute uwo mwuka nzawusiba gute urabona bigeze ku kigero cya kangahe kugira ngo iyo strictie cyangwa iyo shusho itari nziza abantu bari barahaye ikitwa Dove Hotel cyangwa ngo gisozi bitewe n'aho iri bigeze kuri kangahe abantu bagenda babona noneho yuko burya ari ibintu byitezweho umumaro biri kuwugira ndetse bifite n'icyerekezo ejo hazaza cyo gukomeza gufasha itorero ry'Imana nyine rya ADEPR ya nyira ngo nagira ngo nsubize muri uburyo butatu uburyo bwa mbere bakimara kubimbwira urumva na umunyetorero ndi umukristo mukuru bakimara kubimbwira ntago nagize ubwoba kubera ko mfite aho nigira mfite aho nkura kuba ndi mukuru ndi umunyarwanda nari nsanzwe n'ubundi ndi umucuruzi nayoboraga private sector mu ntara y'Iburasirazuba hafi imyaka 9 rero kuba nari ndi mu buyobozi mfite aho nkura aho nigira kuko iyo uri umunyarwanda mwiza ukabasha gukurikira politike y'igihugu cyacu uhita ureba u Rwanda rwavuye he nta sura mbi itorero ryagira ryaruse iry'u Rwanda ariko uyu munsi u Rwanda uko rumeze duhita tubibona rero naravuze nti mfite aho nkura mfite isoko mvomaho ku buryo bitangora iki cya kabiri kandi n'umukristo ndasenga ku buryo numvise ntabwo bamfite ahubwo ndavuga ngo reka ngende ntange umusanzu wanjye mpe kuba ntanga cyane ko tuganira barambwiye bati ni ibintu bigiye kuba kwigenga ni ikigo twifuza ko kigenga kikaba ikigo cy'ubucuruzi ntabwo ari pasiteri uzajya uza kukiyobora ntabwo ari pasiteri uzajya uza kukubwira uko ukora uzajya ahubwo wubazwe inshingano nk'uko n'ubundi waba umukozi wa leta cyangwa w'ikindi kigo runaka warangiza ukabazwa inshingano nyine ibyo wakoze kugira ngo utange umusaruro rero ntabwo nagize ubwoba ahubwo numvise ko mu gihe cyanjye runaka nzaba ndimo ngomba gutanga umusanzu wanjye kugira ngo byibura
ikigo nyine kigiraho kivana aho kigera. Cyakabiri naravuze ngo ikintu cyasoundinze nabi kigatrendinga mu buryo butari bwiza. Abakristo nyine bakakita gisozi bakakibatiza amazina menshi harakubye kubababaye na mu mutima naribaje ngo ni gute nagenda nkabigisubiza. Yego. Ni iki nakora kugira ngo babantu bababaye babone humure? Ni iki twakora kugira ngo abantu batabyumvaga babyumve? Rero nta kindi mu byukuri cyari gihari nuko abantu bari kugenda bagasanga abakozi bari bahari naragensanga bari bahari bari muri byo bigo. Niyo structure niyo politique no murongo wifuzwaga nangira mbona none kugomba gukurikiza narangiza nkanongeramo ubumenyi mfite bundi. Ubwo re twaraganiriye na team nahasanze na team yindi twangaje yindi kugira ngo ize kudufasha dushyira ibintu ku murongo ubu ikigo umusaruro hari nuko nta mukristo uzakwa amafaranga yandi yo kuza kubaka gisozi cyangwa kwitanga kuri gisozi ahubwo cya kintu bitaga gisozi ari yo dove nyine ubu yabaye numa kuko wende cyo navuga cyiza ndavuga mu nk'ibintu bibiri cyambere nuko ideni ryari rihari rya berde ntago ryashize ariko turimo turaryishyura uvuze kwicyo hari abakristo bamwe babonye dove yuzuye babona itangiye gukorerwamo ariko ikurikirwa nifungwa ry'abayobozi ba ADEPR icyo gihe bitibazira kugereza kuryo umutungo wa ADEPR harimo ndetse na menshi y'inyubako abantu bavuga bati abakristo twaravunitse dutanga imisanzu yo kubaka ariko kandi kuva badusize mu ideni rikomeye n'ubundo bu tugiye kongera kwakwa nayo kwishyura iki iryo deni rya BRD mwakoze iki niki cyagushoboje kubistabiliza ku buryo ubu ntamukuvuga ati nta mukristo rwose bahumure uzakwa amafaranga ngo yo kwishyura kuko hoteli cyangwa iki kigo cya Dove Investment Company kirimo kiriyishyura amadeni bimeze gute ya nagira ngo ahandashimira cyane ubuyobozi bw'itorero ryacu ubuyobozi bukuru kuri vision bagize kubera ko mu byukuri itorero harimo ibintu byinshi nyine byasabaga kugira ngo bikosorwe nibyo rero na Dove Hotel cyangwa se ntagari na Dove Hotel gusa rifite deni harimo n'ibindi bigo byo bifite amadeni ariko baricaye baravuga bati ibi bintu bikwiye gukemuka bigahabwa umurongo muri kuko harimo politiki yo kubaka ADEPR twifuza itorero ADEPR twifuza ni ukugira mbega itorero ryiza rifite umukristo uhabwa ubutumwa cyangwa se ko kugera uyu munsi twashyizeho umurongo politique turasettinga ku buryo iryo deni rigomba kuba ryishyurwa. Okay. Icya kabiri nyuma y'ideni navuga yuko ikigubu gifite noneho ibyo gitanga ku bakristo aho kugira ngo abakristo batange bagira icyo batanga ku kigo ahubwo ikigo kimo kiratanga uvuze icyo soko baca mu ijambo nibuka hari igihe hari umukristo batwiye duhura nyine abanyamakuru urumva duhura n'abantu benshi batandukanye umukristo aravuga ati se ko nagiye kurya muri Dove ntibampa ibiryo kandi twe twayubatse ndavuga ndino se waruzi yuko babiguhera ubuntu kubera ko ngo ari gara abakristo bayubatse ati hoya ati ibyo byo ntibishoboka ati ariko wenda bari bakwiye kugira ubundi buryo babikora amakorari yakora ibitaramo abakristo bo mu itorero nyine nk'abanyiri ibintu ati bakagira avantage bahabwa purike undi muntu abajya babisaba kenshi wenda ntibijye mu bikorwa ariko noneho se kuri iyi strigitire hari icyo mwageneye cyangwa hari avantage ku banyetorero wenda muri Dove Investment Company ya murakoze cyane ngirango mvuge wenda mbere yo kugira ngo mvuge wenda offers ziri kuba kristo kugira ngo ba bongere bafata amafaranga bayatangiye ahubwo icyo ikigo kibateganyirije cyangwa se cyabateganyirije mu byukuri Dove Hotel yaravuguruwe nshimira ubuyobozi bw'itorero bashyizemo imbaraga Dove Hotel iravugururwa ngira ngo ubu dufite amasare agera muri atandatu tukagira sare nini mu Rwanda mu masare asanzwe nduretse nka za Beka Arena Intare Arena ariko dufite sare yakire hejuru ibihumbi bitatu by'abantu ikindi tukagira n'amasare yandi mato ya meza ya VIP n'andi atandukanye yakiri inama nto nini dufite ngirango ibyumba 77 dufitemo ibya VIP n'ibyumba bisanzwe twita standard twarangiza tukagira restaurant eshatu twarangiza tukagira dufite parikingi nini mu Rwanda ngirango urabizi nini cyane mu Rwanda
yakira imodoka zigera hafi kuri 700 dufite piscine nini cyane ngira ngo yo nkunda kubivuga nkavuga ngo nikurikira ya Paris Nyamata tukagira gym tukagira sauna na massage sauna na massage yacu ifite umwihariko ntagari nka za sauna zisanzwe twebwe dufite sauna aha bagabo bakorera sauna naho bakorera massage habo hihari habagabo naho abadamu bakorera sauna aya no kuvuga kwota naho bakorera massage badahuye bahura kuri reception gusa naho ubunda handi buri kiciro nyine kiri hariye ugasanga ari nakantu kumwe hariko abantu bakunze cyane kuburyo hari abantu bajya bavuga bati ntago najya ndumudamu ntago najya muri sauna ndi buhuriremo n'umugabo kereka mbonye aho hari umwihariko rero hari umwihariko nta handi ni muri Dove Hotel. Irahari byatangiye gukora? Birakora rwose n'umukristo. Imbega urumba kuko ni ibikorwa byabo bakoze iyo umwihariko uriho. Ariko nabandi bose basanzwe abanyarwanda muri rusange iyo baje muri Dove Hotel tubakira n'urugwiro, tubaha serivisi zihuse kandi nizo discount hari na discount ziriho zisanzwe no ku bandi basanzwe bakeneye serivisi muri Dove Hotel cyangwa se mu bigo byose bya Dove. Na sauna wenda abaranga ya no? Ya sauna ni 2000 ubu twashyizeho twagize discount muri 5000 ariko twashyize ku 3000 kugira ngo abantu babanze baze nyine batugane bari uko bimeze noneho niba ari ukongeza tuzagenda twongeza ikindi gihe iyo waraye mu cyumba iyo package ibiriho na piscine ibiriho tuguhera ubuntu kugira ngo mbega nubugeze muri Dove Hotel uvuga uti nta handi nzarara uretse muri Dove Hotel. Bakunzi b'iyobokamana TV ngira ngo murabyumva muri Dove Hotel bagufitiye serivisi zitandukanye ibyo byose amasare namuno kumasa kuri buri bintu byose y'urumurokore iyo diminisiyo cyangwa iryo gabaroka ry'ibiciro rirobahirizwa n'urugero niba ariko rayo muri ADEPR yije kwa kasare yo gukoreramo konseri iragabanyirizwaho 30% ni hose nyine birahafata yangira ngo mu byukuri nta nubwo tubagabanyiriza gusa ahubwo twatangiye kubagabanyiriza bimaze igihe ahubwo abantu bari batekereza gasare zihenze rwose sare yacu nk'ubu niba sare uje kwikoramo igitaramo wenda ari 2,000,000 ubwo duhita tugukora 1,666,000 icyo gihe byose bita bivaho mbega 30% ahita avaho ako kanya niba ari icyumba cy'amadolari 50 ubwo icyo gihe uhita ukibona amadolari 35 mbega urumva ko twakoze discount cyane turifuza yuko bya bintu byabanyira ubwite ni bigaruke bize bibagira umumaro babyibonemo ko ni ibyabo rwose nicyo kintu twifuza yuko aba bandi bataji bagize bababaye nkuko abivugaga babandi babumvise batabyishimiye babandi bose mbega ubu impinduka ziriho kugira ngo babone serivisi nziza kandi bishimiye. Yego. Dove Life Radio irakora kandi neza ariko uwo mushinga wagombaga ubundi gutangirana na Dove Life TV ngira ngo nikizaba yitwa nkuko mwabivuze nibyo ya nikuzaba aha uyu mushinga wa televiziyo noneho ugeze higira noneho ubwo ndi kuvugana n'umuntu bireba kuko biri privé noneho bigeze koko buri mwaka cyangwa buri mwanya bavuga ati hari ibyuma twatumye biri kuza hari ibyuma mwaka ugashirundo ugataha hari ibyuma wanakibaza iyo ndege yazanye ibyo byuma yabaye buhoro Dove Life TV abakristo barayibona ryari abanyarwanda barayibona ryari noneho niki wabitubwiraho wenda iby'itangizwa ryanyu. Ya murakoze cyane mu byukuri ubundi wari umushinga umwe ariko ntibyemera ko ubera icyarimwe ubundi wari umushinga n'ubundi wa radio na televiziyo ariko ngira ngo nkuko twabivuga lisansi irahari yo gutangiza televiziyo icyaburaga gusa n'ibyuma icyo nakizeza abantu wenda ntabwo ndivuge ngo izaba yatangiye kuri 20 cyangwa se kuri 30 ariko uyu mwaka rwose mbega kuri Noheli tuzaba tuzatwireba ubwo mbega navuga cyane uyu mwaka ntabwo ugomba kurenga nzagaruka muri indi nkuru kubwira ni dore ko Noheli igeze ko ntayo mbonye cyane rwose uyu mwaka mbega urarangira televiziyo ikoresha no kuboneka no kuba byatunganye imbere yaho yuko Noheli igera nabwo
bizaba ari byiza ariko mbega uyu mwaka ntagomba kurangira live radio and TV idahari mbega byose bidahari bizabihari ngira ngo ni ibintu byiza cyane turimo tugenda duvugana ku musozo w'iki kiganiro cyacu ariko tubona ku musozo nyine hari abantu batandukanye bari kureba kino kiganiro yewe hari n'abari muri diaspora baza hano bashaka hoteli babamo bashaka abahantu baruhukira ndetse n'abandi ni iki nubwo butumwa wahereza abantu bari kureba iyobokamana TV ya urakoze cyane mu byukuri nabanza nkavuga Dove Hotel Dove Hotel iri ku Gisozi hano hafi ya Yerka ruguru y'urwibutso ngira ngo mu byukuri cyo nagira ngo mvuge cyane n'ubwiza bwa Dove Hotel Dove Hotel iri ku Gasozi cyane ahantu bureba ku irebero warangiza ukabona umujyi wose ugakomeza za Nyabugogo ugasyata gukomeza Nyacyonga aho se buhareba hafi kuri gusa nkureba imisozi ya Zarurindo mbega bari ahantu heza cyane ni hanano heza cyane kandi afite vision nziza hari ibyangombwa byose hari ibyumba byiza ku bantu bashaka kuryama kandi noneho iyo ukeneye imodoka yari yose yakujyana yaba intoya yaba inini yaba kwasiteri yaba vane yaba ijipe turakujyana yaba gutembera n'ahandi ku buryo rero rwose ndasaba yuko cyangwa se ndasaba abo yaba buhanze yaba ari imbere mu gihugu yaba ari kapo ishaka kuruhuka muri weekend yaba ishaka gufata sorti aho kugira ngo rwose bajye ahandi nibaze muri Dove Hotel arabafite ubukwe ushaka kwakira abantu 3,000 ushaka kwakira abantu 500 ngwino utugane ibiciro byacu ni bikeya kandi turanaganira nyine tukareba n'ubuhe bushobozi ufite n'iki twagufasha kugira ngo nyine ugire ubukwe bwiza utere imbere kuko tuzi kwiyo tugufashe neza imbere ni heza h'u Rwanda imbere ni heza h'abanyarwanda n'ubundi buzagumura wacu rero nagira ngo mbasabe cyane baze batugane muri Dove Hotel tubahe serivisi nziza utasanga ahandi iyo umuntu ashatse ku bookinga kubavugisha ababona gute platform za zanyu nize cyangwa contact ya contact zirahe dufite website dufite Facebook page ya Facebook dufite no tufite za telefone zitandukanye ya reception turaza kuyibaha hari niyanjye bwite wenda ndaza kuguha kadi nayo yishyireho ariko nubundi na nimero ni 0788 53 54 70 hakaba ni za reception nizo muyandi ma departement ya hoteli ku buryo mbega iyo ugiye kuri website byose urabibona nta kibazo na kimwe website yitwa Dove ni Dove Hotel Dove Hotel yeah reka tugushimire cyane kuba muduhaye umwanya mukatuganiriza kandi mukomeze mutere imbere ndumva ibintu bimeze neza muri Dove Investment Company hari ibyiringiro yuko bizagenda neza kurusha kandi mwakoze kutugenera umwanya wo kutuganiriza murakoze cyane